Muraho neza bakunzi ba sheni yacu Umucyo Hambo, twongeye kubasuhuza twifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Niba ari ubwa mbere tuguhaye ikaze, kandi niba ari ubwa kenshi nabwo tuguhaye ikaze, tuguhaye karibu, kandi turakwishimiye kuri iyi sheni yacu. Ntuhave udakanze subscribe, like, share and comment. Kandi ku basanzwe mudukurikira turabashimiye ko mwabanye natwe muri iki gihe cyose gishize tubana, kandi mbifuriza impera y'umwaka mwiza. Kubemera Noheli mbifurije Noheli nziza, ndetse no gusoza umwaka mushya muhire. Mbere yo gutangira tubanze dufate akanya gato twibukiranye ijambo ry'Imana ivuga iti: "Hahirwa abaharanira amahoro kuko bazitwa abana b'Imana." Iri ni ijambo ridukangurira gukunda amahoro, kubungabunga umutekano no kwirinda icyahungabanya ibyishimo by'abandi. Ni muri urwo rwego tugiye kurebera hamwe ingamba Polisi y'u Rwanda yafashe zo gukomeza gucunga umutekano mu minsi mikuru isoza umwaka wa 2025. Ibi ngibi mubyumve neza cyane, ni ingamba tugiye kurebera hamwe nk'uko mubyumvise. Rero tudatinze ukurikire neza mo hagati mu nkuru no ku isoza ryayo, nibwo uza kumenya cyane kurushaho ibyo polisi yatangaje ni ibiki, ni ibihe, ni izihe ngingo, ni icyo ugomba gukora muri iki gihe cy'iminsi mikuru, ugomba kwitwara ute. Ibi byose uraza kubisanga mw'iyi summary twakoze mu byo polisi yatangarije Abanyarwanda, yatangarije abanyagihugu b'u Rwanda, abazaba bari mu Rwanda bose, baba ari abanyamahanga birumvikana, ba umuntu wese uri ku butaka bw'u Rwanda iri tangazo riramureba. Igiciro cya inkuru nyamukuru, reka twinjire mu makuru nyirizina. Mu gihe u Rwanda rwinjiye mu minsi mikuru ya Noweli na Bonane, Polisi y'u Rwanda yatangaje ko umutekano mu gihugu hose wifashe neza kandi ko wongerewe ingufu ku rwego rudasanzwe. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda, ICP Boniface Rutikanga, yatangaje ko abapolisi benshi bakoreraga mu biro bagomba gusohoka bajya gufasha bagenzi babo bakorera hanze kugira ngo umutekano urusheho kuba mwiza mu bice byose by'igihugu. Yagize ati: "Umutekano wifashe neza mu gihugu hose kandi mu minsi mikuru uzarushaho gukazwa. Abapolisi benshi twakoreraga mu biro turavamo tujya gufasha bagenzi bacu mu muhanda kugira ngo abantu bose bishime kandi batekanye." Polisi y'u Rwanda yavuze ko mu minsi mikuru haba ibikorwa byinshi by'imyidagaduro, imikino, ibitaramo n'ibindi bikorwa bihuriza hamwe abantu benshi, ari nayo mpamvu hateguwe gahunda yihariye yo gucunga umutekano muri ibi bihe. Abaturage basabwe kwirinda imyitwarire ishobora gutuma kwishima kuvamo umubabaro. Polisi yibukije ko hari igihe abantu bashobora kurenga ku mategeko bitewe n'ibyishimo birenze urugero, bityo bagasabwa kwirinda icyahungabanya umutekano w'abandi. Ibyo mubyumve neza cyane, uruhare rwa buri muntu wese yasabwe. ICP Rutikanga yashimangiye ko gahunda zitandukanye zashyizweho zirimo Turindane Tugereyo Amahoro n'izindi zo kutabangamira zigomba kubahirizwa kugira ngo abantu bose bishime mu mahoro. Yongeye gusaba ababyeyi kudatererana abana babo mu biruhuko, by'umwihariko mu bikorwa by'imyidagaduro, aho hari ababyeyi bamwe bajya kwishima bakibagirwa ko aribo bashinzwe umutekano w'abana baba bazanye. Yatanze urugero rwo muri 2024, aho mu mbuga z'umujyi wa Kigali hagaragaye abana bakinaga bonyine, maze iyo wababazaga aho ababyeyi babo bari, ugasanga bagiye kwishimira ibirori. Mbana mu byago byo guhura kubahungabanyiriza umutekano. Yagize ati abana nabo bakeneye kwishima, ariko ntibakwiye gusigara bonyine ahantu hahurira abantu benshi. Polisi y'u Rwanda yijeje Abanyarwanda ko mu mihanda, mu bitaramo, mu mbuga z'imyidagaduro n'ahandi hose hazaba hari inzego z'umutekano zihagije kugira ngo zifashe abantu kwishima mu mutuzo no mu mahoro. Ibi ngibi mubyumve neza cyane, icyo polisi nk'uko bisanzwe ikorera Abanyarwanda yasezeranyije Abanyarwanda mw'iki gihe cy'iminsi mikuru. Rero inkuru yacu muyumve, impanuro zirimo bakunzi bacu ni ukubahiriza amabwiriza, amagahunda, inama polisi y'u Rwanda. ICP Rutikanga Boniface niwe watanze iri tangazo. Bakunzi ba sheni yacu, iyi ni inkuru igaragaza ko umutekano w'Abanyarwanda, ibi bigaragaza ko umutekano wacu nk'Abanyarwanda uri mu maboko meza, kubera yuko dufite uburinzi, dufite abashinzwe kuturindira umutekano. Polisi y'u Rwanda ikomeje kwizeza Abanyarwanda ko bishimira iminsi mikuru batekanye, igihe buri wese azaba yujuje inshingano ze zo kubahiriza amategeko no kwirinda icyahungabanya amahoro. Iyi nkuru dukesha igihe.com nk'uko byatangajwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Boniface Rutikanga mu kiganiro yahaye RBA. Murakoze kudukurikira, mwishime mu mahoro, murabeho neza. Imana ibahereze umugisha, ibahereze impagarike n'ubugingo, mwinjire muri Noheli neza kandi musatire n'isoza ry'umwaka wa 2025, mwinjira muri 2026. Imana ibahaze ibyiza byose ibifuriza, Imana ibiteho cyane mwebwe bakunzi b'Umucyo Hambo n'abandi bose mwari muje muri bashya, tubifurije ishya n'ihirwe. Shalom shalom.